Previously on the secret. Ariko nyine nagira ngo nkubwire aya musore narahemutse cyane kuba naragufatiranye mu gihe wanyeretse intege nke yabituma duca inyuma saranda. Derisa ni Grand said. Derisa yangiriye inama nziza kandi zimaze kumfasha. Susara. Muri kiko kugira ngo mbabarire. Basi icyo ushaka cyose ndagikora ariko mbabarire. Dari. Nakubabare ko nakumi nabigenze. Sara yishura mbabarire. Sinshaka kongera kubona mu buzima bwanjye. Se koko waba uturuka ahantu nkaho mva. Mama wari wowe wasigaranye kandi ari nawe areberaho. Nawe nta kintu wimariye ukambwira koko ukagira muri biriya bintu koko. Umuntu wizera cyane aramutse agukorera ikintu kibi akakikubwira abyitwaramo umusitiri kari wowe nyizera ukaba kandi nta kintu kibi wari wamurira ahubwo ibyo wibitindaho pe si ubudari kuki wabaye akagoryi koko kubimbwira urambabaje cyane urabizi ko ngukunda cyane kandi wampaye impamvu nyinshi zo kubikora ako derisi wakira amasiko ahubwo derisi beti ziraje Berthe gushengura umutima wanjye ntabwo byari biguhagije ni paka unandukanyije na Delice Nanone ubu ngubu mbonye ahita anyica
na bya bindi byo gusubirana ubu ntago bigishobotse ariko Bertez kuri ikigo ry'Imana kuki buri gikunda kunyita ikigo ry'Imana nise wavugaye gute na Delice ku telefone kigikise sibyo konyine sana ndamubwiye kadakeneye kongera kumubona na rimwe mu buzima bwe ariko Bertez utumye Sarana atandukana n'umwana wubatse ubucuti imyaka 5 yose 5 years bro ako bro kandi ubu byose ugira n'impuhwe imana ngo utegeze uburyo Delice agiye kuba mama ako nanye ndahangayitse ubaye uhangayitse ntabwo wazi n'ubwo buryo uhiri gukora buri munsi ako bro uri kumva byose uremeye rw'ibintu wakoze byose ntiwanategeza bwarimwe byose ngo wumve ubuzima karakana kagiye guca mama koko Sebre nakoze ikosa kubonashwanya na Delice gucecetse nabyumvishe ngo nyine nakosheje oya ntabwo navuga ko wakosheje cyangwa utakosheje kuko ubu ngubu umwanzuro wose wafata uburakari nibwo buri imbere nashatse kuba ku burakari n'ubushase nzasubira na Delice twongera tukabana oya si icyo mvuze nshatse kuvuga ko nyine kurakara urabyemerewe pe kandi ndakumva ko nyine ikintu hakira kuba ku muntu utatekereza ko cyabaho buri buryo byakira itsakire ari kubyo nakoze sinavuga ko mbishyigikiye cyangwa ntabishyigikiye gusa nyine uzabimenya umaze gutuza uburakari bwashize ayi wanda ukuntu babayeho ako bre kitigeze ubimbwira kandi nawe hari ubizi tukamarana iminsi yose dusekana kumbe nawe hari ibyihishe mbabara ntundakariye ntakurakaje se ubwo uri inshuti nyabashye niba Delice byamunaniye kugira ngo abimbwire ubwo byakunanije iki ni ukuri Delice si n'ubwa mbere ashaka kuza kubikubwira ariko akabura aho ahera abura aho abihera se gute kuza imbere njye akabimbwira n'ibyo byamunaniye mu bintu rero byatumye atanabimbwira we ku giti cye biri mu bintu byambabaje ako bre nawe ntabwo umwana mwiza habe na gato Sara waretse kuvuga gutyo koko ubishyire mu mwanya wanjye ubu wabigenza gute hari ugutuza koko none ko watuje se byamaze iki nasubiye mbikubwira Delice we ntwari gushwana birumvikana wahisemo Delice over me oya nahisemo guceceka cause it wasn't my business njye kuri yamwe mu rugo. Ubu si sugenda. Shadi uri he? Ahuze jeri kumbwira aho icyo kibaye ikibazo cyangwa ntuja kwambwira ndi mu kazi bimeze bite se none uko numva naza ukomeze cyinzi ku bwo ndi ngiye nyine ndashaka kubona bazi byibuze ubu ngo ayiwe pre kumva ne bwoba Brenda na jeri yangane nzaze jo pass so Thank you.
ushobora kumeza guhagarara ntibiri bwicare. Ntabwo ushobora kumfunga ishimwe kuza muri ino nzu niko kugusura. Uzi n'igihe wose wifuza kuza muri ino nzu niko kugusura bikanga. Ese inzu igwaye ibiki ntaraza? Meya yije utangiye gutuma mvugishwa. Ahubwo ese Saranda ari hano nini? Saranda si wamuzi gute? Oh my god, mbona asigaye mbonekerwa buriya. Oya ariko serious, Albi, Saranda umuzi gute? Ani n'usumva nawe umuzi. Nyine si umuzi ko nta minsi ishize tumenyanye ukamutarahura, Saranda umuzi gute? Ese yani ko mbonesha ugira ubwoba? Ntabugira, umuntu wanjye si umuzi hehe? Ega ni nshobora kuba naramwumvise wenda uri kumuvuga. Nisumva nabanje kukugirira nabi. Sukura ntibatse kundeba gutyo. Harya Albi twamenyanye gute? Jesus. Akusani, kuba nkubwiye ko nshobora kuba narumvise Saranda umuvuga nicyo gitumye kunywesha investigation. Si muri supermarket? Kwanza yaranyibukije. Ya twahuriye muri supermarket musaba ko twakibaye aba friends urabyemera. Ndumva ari nabwo wabwiye wambwiye ko Saranda petit wawe ari home wenyine. Sure. Ya positive. Siko nanjye utangiye kuntera ubwoba. Ubwoba bw'iki se? Gusa mbagomba kugira amakenga. Ya ndabyumva rega. Shabi ntiwabyumva. Umuntu wanjye ni umuntu nzi neza kurenza abandi bose, including our mom. Umunyu se aba hehe? Ntabwo nahita nkubwira nonaho. Katusanze tumenyere birushijeho. Sha, nyine reka. Sorry gatoya. Mamerega ndi kukumva. Nyine nari narabona uko nkwitaba neza. None se bite? Akuse mama waretse kuvuga nabi kuko. Ubu aka kanya ngenda atinze. Mana ukuri rwose ntabwo ngenda kukubwira ahantu nagiye. Oya oya ntabwo ariho. Ntabwo ariho noneho ndabizi ko wahita unyica. Sandaje mukanya. I love you too, mom. Hari ikintu waba waranze kumbwira kandi ubizi neza ariko ntukimbwira nzababara. Ariko se noneho umuntu wanjye ntiwamuruzi. Nesha wivuga gutyo. Rata biti. Nata ni byiza. Nose witwa nde? Nitwa Albine. Nose kumbona dusa. Waba unamuvuka. Ese Sara bite byagenze gute? Ani. Usigara wansigaranye wenyine. Ariko reka njye kuryama ko ndumva nasaze. Sinasi tumikiye mbe. Nashaka kuza kuturaza rata. Kuko se. Baraze. Shakurare n'uruzu ni runini.
Nose kuki warabanze gufata phone yanjye? Ako se Berthe, utekereza ko nashaka kuvugana nawe nshaka iki? Kuki se cyaje wahise umpamagara ukimara gushwana na Saranda? Arasi ari njye uri kuvuga uko nabwenye nari mfite. Nose Deli, uzarekera kundakarira ryari koko? Nubona ko dufite ibibazo bimwe koko? So kuvuga kuri mu bibazo bimwe n'ibyanjye gute? Ubusuraho ndi. Use Saranda uzi cyo yaravuze mu buzima bwanjye. Ndabyumva nana kimwe nzi pe. Akubyibuza nanjye wamamagara ngagufasha. Berthe, nukuri nabufashe namwenye ne buvuye wawe. Ala? Wete si. Tesi. Tesi. Noneho gahunga muri ofisi tuvugane. Ngeze muranshaka boss. Wowe tesi ngwino muri ofisi ndagukeneye. Yego boss ndaje. Kandi buriya ntituva kiranza nayo imikino n'ukuntu ahangaha cyo kirakaje. Tesi ndi kukumva. Tuvugana. Usubiza nka teso hano ku kazi cyangwa mu rugo. Abo ngabo batandukanye. Nawe urabizi ko batandukanye. Wowe mbwiza ukuri niko nkeneye. Waba tesi wa hano, waba tesi wo mu rugo. Cyo mfa nuko mbwiza ukuri. Bose rero ni ukuri uri umuntu mwiza. Aho kugira akantu ko kwikunda no gukunda inkumi cyane. Kwikunda, naragwaye akazi. Rero boss, ikiganiro tugiye kugirira nshobora kuharenganira. Nashiduka nirukanwe kubera gukoresha teso wo mu rugo. Ayo mura ntabwo nkwirukana. Basa yishwa neza kuko iki kibazo nshobora kugigusubiza neza uko ukimbajije. Vuga yewe, mbwize ukuri gusa. Rero nkuko nari mbikubwiye, uri umuntu mwiza pe. Ako ikibazo cyanyu ni ukunda inkumi cyane. Gute? Ibyo nibyo ngiye kukubwira itonde. Mbere. Ndagushimiye wampaye akazi pe. Ariko nyuma yo kukama sinzi uko wanyinjiriye nshituka kabaye. Ibyabaye nyuma urabizi reka tukande next. Harimo kuba uri mwiza. Ugafasha kana njyewe kakabona akazi. Ariko bro, harimo no kukunda ijipo cyane. Ni nayo mpamvu byakoroye kubinyumvisha. Basa nkomeze se cyangwa kugaragije ngukome. Wewe ntufunga amatwi gusa kuko iyi mesaje ntayitambukije byambabaza. Naho ubundi buhemu ujye ubwigira ku byo ukorera uriya mwana Delice. Manura mwana arambabaza. Wenda njye ndi igisare? Yego sometimes. Ariko Delice, life yose urayizi. And then uhitamo kumufatirana gusa. Bro, that's not fair. No, nanze gushyiramo ko
yari nka sister wari girlfriend wawe. Bose nizeye ko hari ikintu kuyemo. Ko nyine nakeza umuntu anzi hoto. Ni ukuri Berthe, ni ukubera utwo tujipo. Akenshi utwo tuguma mu mitwe y'abantu kandi urumva ntabwo ari sawa. Ko nyine ndi mubi. Urwo rubanza narwo naca kuko nemera ko isaha n'isaha umuntu yaba mwiza cyangwa mubi. Kandi wowe njya mbona buriya bwana bwo ku muhanda ubusigira n'inota. Ubwo noneho ikibazo ni amajipo. Number one. Sese Randa na Delice noneho biragenda gute? Aho tube tubyoreye byantwara utundi tunota ahubwo se nta kindi kintu mushaka ko mbakorera. Oya ntacyo uti. Ndakumva ndi kukumva mama wari kumbwira gute? Ega ma nukuri ndabyumva araye mu nzu wenyine pe ako rwose nawe nyumva ahantu arindi ntago nari kuhava. Mama nukuri rega ndabizi waraye mu nzu wenyine pe ako nawe nyumva pe ubuse ahantu arindi rwose ntago nari kubona uko ntawe. Masa ubwo waretse kurakara koko. Mano nakubeshye naraye kwa Saranda. Masa ubwo waretse kurakara koko. Alo? Alo? Anirekera utwo. Ugishyizeho ndaza kuba nyuma. Mwese umva ni iki? Ese kuba ukinsukiye bigutwaye cyane? Wari kumbwira ariko ugiye kukinywa ukabibona isuka. Ukuntu urimo kunuka ibi bihita binyutse ukuntu njye na Delice twitanaga. Yashira isuri bazi. Nta kibazo hano. Ndabizi ko ukumbuye Delice kandi natwe twese turamukumbuye. Nakubasi ugerageza nawe ubanze wiyiteho. Gusa uko natekerezaga ikintu cyananukanye na Delice nkakibura. Ndabizi Sarah. Mba nawe nzi ko Delice atandukanye n'abantu bose babaho. Sha Sarah byanshanze pe ibintu warayo tubwiye. Ndi kubikurana n'ubu mpajya numva Delice wari utubwiye nsanzwe nzi. Atanye urumva wowe wabyumva. Uzi n'ibintu byose nakoreye Delice. Uzi n'ukuntu wari utangiye kumugirira ishyari. Ngo namukundaga kukurusha. Oya sha, oya Sarah. Ntabwo Delice namugiriraga ishyari. Byabaga ari blague. Ahubwo njye ndumva twamuhamagara tukamwicaza. Akatubwira impamvu. Kubyanga byakunda ntabwo yabura impamvu. Oya mukuru wanjye nkunda wikigora pe. Ko nta mpamvu n'imwe nakumva ya Delice yasimbura ubushuti bwanjye nawe twagiranye. Se ko muri kundeba gutyo. Hego isigira ubwoba. Namugira sa kuzi ukuntu mukundeba. Let I'm sorry, ejo nazo meze nk'umusazi njye nitwa. Saranda, I know, almost utese sha. Mbona se be ntabwo uri bunde kure. Brenda nawe ari. Karerike nawe. Ngaho rero ndekura ndumva nshaka kwica. Ndashima neza twaba tugumye gutya ibi ndumva ibyo ushaka. Si ubwo ndaguma gutya kugeza ryari. Uzi ko isaha igiye gushira. Ushaka ni amasaha ijana gisimva. Sure. Ni ukuri. Si ubwo ngwishashe di. Sio nakugwisha nkaho uri wowe koko. Ushatse kuvuga iki? Aha. Utankubita da mbabariye. Shasheri, nubwo turi muri blague. Ariko Delice arahangayikishije cyane. Shaka byo ka Delice karahangayikishije cyane. Usibye ko nako kakoze ibara bikomeye. Nyamara mbona biriya nta n'umuntu bitabaho. Nge nzajya no kumureba.
ntabwo uzansiga. Ariko ari kuri munsi nwa ngukorera akantu. Guteke. Kuki wabaye akagurya inkoko? Ibintu ndabyibagiwe mama. Kandi uri kumfata? None se ndi kureba ibiki? Sara nyine nanjye mbangoswe. Gahunda ni nakabyuka nakoga nakajyasto nagatwika nagataha nagasenga nakaryama. Urabizi njye banyita nyirigikwe. Nyirigikwe haje gushya hadashya. Rega hita mfite njye irabinyemera bro, nago ujye ubibona se hita mfite irabinyemera.